Tugaruke mu mujyi wa Kigali ho ubuyobozi bw'uyu mujyi butangaza ko butazihanganira abakomeje kwangiza ubusitani butandukanye bugaragara hirya no hino muri uyu mujyi babunyuramo cyangwa se n'ababujugunyamo imyanda kuko birimo kubangamira gahunda ya Kigali itoshye kandi ikeye. Jean Paul Turatsinze na Claude Habonimana barakomeza. Umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali ufatwa nk'umujyi wa mbere ku mugabane wa Afurika mu kugira isuku inoze. Ibiti byiza kandi bitanga umuyaga ndetse n'ubusitani bwiza byose bituma uyu mujyi uba ku isonga. Ku mihanda hirya no hino mu mujyi wa Kigali hagaragara ubusitani burimo imitako y'indabo, ibyatsi byagenewe imitako ndetse n'inzira z'abagenzi bifashisha kandi zisukuye. Hari na bamwe muri ba rwiyemezamirimo babishyizemo imbaraga bashora imari mu kurimbisha umujyi ku buryo hari ibyanya byashyizweho byo kwidagaduriramo no kuruhukiramo ndetse abaturage bakafata amafunguro n'ibinyobwa nyamara ibi bice byarahoze ari indiri y'amabandi. Abantu baraza bakidagadura, abantu bakeneye gukora ubukwe bakaza bakakorera ubukwe, abantu bakoze amapati atandukanye bakaza bakayakorera. Aha abantu barahakunda cyane, ahantu h'amahumbezi hameze neza, ni mu rwego nashatse kugira ngo tuhakorere ubusitani. Hano hari igishanga kandi icyo gishanga ntago cyagitekanye, habagamo ibintu by'ubujura, bahafatira abantu bakabatega bakabambura amatelefone bakajya tuhabonye tuhabatse se uwafata iki gishanga akagira ikindi kintu yakibyaza. Kandi kijyanye na gahunda y'umujyi bijyanye no kuwusukura kugira umujyi ubereye ubukerarugendo, ahantu bashobora kuruhukira. Tuzi ko mu mujyi wa Kigali dufite ahantu bujya ahantu hake hari ibinyabuzima nk'uko ushobora kujya ugasanga inyoni, ukahasanga izo mbata se, ukahasanga mbese ibintu byatuma umuntu aruhuka mu mutwe. Mu gishanga kiri hagati y'umurenge wa Kacyiru ndetse n'umurenge wa Remera, iki gishanga cyahoze cyifashishwa n'abajura ku buryo bamburaga abaturage, ariko kuri ubu ngubu iyo uhageze usanga ubusitani buhari ari ubusitani bukuru ba mukerarugendo ndetse n'abandi bose batembera umujyi wa Kigali. Ibi bigaragaza umujyi ukeye kandi utekanye nk'uko n'abaturage babyivugira. Cyakora hakomeje kugaragara abangiza ubusitani bwo ku mihanda babunyuramo cyangwa bajugunyamo imyanda ndetse bamwe bagafatwa. Njye nashaka guhita nkatangenda ukuguru kwanjye kwakandagiye muri jaride nanga kubahutaza ngo mbace mu hagati. Ubwo rero ubutumwa ntanga nkangurira abagenzi banjye ko kunyura muri jaride bitemewe. Polisi y'u Rwanda iri mu bukangurambaga bwo kwigisha abaturage kugira umuco w'isuku birinda kujugunya imyanda ku mihanda kuko biri mu byangiza ibidukikije n'ibikorwa remezo. Kuko rero tubungabunga isuku mu ngo iwacu, kuko dukwiriye kubungabunga n'uyu muhanda mwiza ubuyobozi bwubatse kugira ngo Kigali ibe ikeye. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage Eugene Martin avuga ko batazihanganira abaturage bangiza isura y'ubwiza bw'umujyi wa Kigali kuko bibangamira intego bihaye zo kugira umujyi ukeye kandi utoshye. Usanga abajugunye uducupa tw'amazi, hari abantu basigaye bakunda gukoresha twa tuntu twa energy drink ku buryo usanga buriya bucupa bwa energy drink bwuzuye ahantu hose. Umujyi wa Kigali uriho uragenda ushyira za aho gushyira imyanda za pubere ahantu hatandukanye, abantu bashiri ku bute boye kujugunya ahantu aho babonye ahubwo bahashyire ahagenewe imyanda kuko harahari, hariho haragenda hanashyirwaho tunahongera kugira ngo turusheho kugira isuku mu mujyi wacu. Ibi biti nibyo biduha umwuka mwiza, nibyo bihaha byacu, tukongera gukangurira abaturage kubungabunga ibiti no kutabyangiza. Gusa abahanga n'impuguke mu isuku n'ibidukikije bemeza ko abaturage bagira uruhare rukomeye mu kubungabunga isuku y'uyu mujyi baramutse barushijeho kukubigira ibyabo. Ibi akaba ari byo buri gihe abaturage badahwema gukangurirwa kunoza isuku, haba mu buryo bwa rusange ndetse no mu nzu zabo. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.